Mugabo wanjye, mugabo nkunda, ngarukira sinagusenze, ndi sinagusanze nisanga kuva mu bwangavu no mu bukumi bwanjye. Noneho mbere y'ingeri y'urugo rwawe ndandagara, nkagandurwa n'abagenzi, nkitsamura nkikirizwa n'abahetse, nahindukira ngo mfate mu mugongo nkagangahurwa n'ubwigunge naragiwe n'ubwigenge bwawe. Tujyane. Sindagira rusange dusabane nka kera utarasuhuka, kera nkiri rudasumbwa ukinsimbagiza, abasizi bakansingiza. Nanjye ubwanjye naragukunze, reka kwiheza mu rwawe ngo ushikurwe n'amahanga, reka kurarikira iby'isi bituma udashyigikira urwo washinze. Garura umutima mu rwawe mugenzi, dore inka zirakamwa ibigega birahunitse, imico yabuze kibe yuri inkangaza rukabugira inzara. Ihari n'imwe n'intimba y'umutima ugukunda. Tujyane. Sinagira usenge dusabane nka kera utarasuhuka, kera nkiri rudasumbwa ukinsimbagiza, abasizi bakansingiza. Akanyuma. Erega njye iwacu ndahazi, sinahangishijwe na rusagayura, sinahunze amahoro y'akara, ndi inkangu y'Ukuboza siyo yanteruye, sindi ikinege, sindi n'ikinegu, sindi impunzi, sindi n'imfubyi, sindi igicibwa, hoya sindi n'incike, nashimurushwe n'urugamba, urugamba rw'urukundo rwo kubaka urwacu. Tujyane. Sindagira rusange dusabane nka kera utarasuhuka, kera nkiri rudasumbwa ukinsimbagiza, abasizi bakansingiza. Sindagira rusange dusabane nka kera utarasuhuka, kera nkiri rudasumbwa ukinsimbagiza, abasizi bakasingiza. Murakoze cyane.